ntiyashonganiye perezi ikintu sizina ya baba yetu na mungu wetu tatitwe kandi arahanga wetu ninalimiti jina lako na kutukuza nyimpimbi sizina ryawe kandi nkorani sante bwana mabwana yabari arahanga wa mahe kwa ajili ya shughuli zote zilizoweza kufika aha wemero moyo na yakuruwa muri yogo mwana nimeshuhudia kwa macho yangu hivyo nabirebe samisho gani haya ni mambo mazuri na ni mema tu kandi hivi nikikorwa rungi na tunashukuru uwepo wako na msaada wako kandi nsime mbabaza bwana kuba huko hapo hakika mtakatifu msaada wako ulikuwa mkubwa mazima uhwezo wako wa mana ili tuweze kuifikia haya yote kugira ngo tubashe kushikiriza izobere ni jina lako bwana niyo shonga ni perezi kitino sizina yawe ninakutukuza wewe kwa sababu sitamtukuza mwingine kandi nkoramya taruho ndijo unshemereye kuramya basi Mungu wetu mbinguni ngwenda hanga wito mwiko tazama mda hii tunakwenda kulinena neno lako umwanya wo gutwaza gambe kigambo cyawe Mungu ninaomba dahanganisha baba mtumiro wako mtakatifu ashuke reka tuherereze umwe wawe urukwira shume aweze kusimamia kanda basi kwemerera ikigambo cyawe neno lako liweze kudhibitika katika mioyo ya watu kandi ikigambo cyawe kibatse kurumba sama yabantu isiwe destruli tu ya kulinena neno akaba umugenzi ubwo bwambe ikigambo konka bali kawe neno kweli kweli shana kibe ikigambo cyo kurwa imidiwe mtakatifu kwa sababu nakwenda kutenda aha uhabwo ikintu sababu kuba baza gukora nami utazidisha kandi nkiruza ngo nuza kukiza hibi twasha napenda hata kuliko sisi tunavyojipenda aha bwo kuba notukunda kukiza kutukwe ku Mungu asante rahanga yabare ninakuheshimu asante ni nkwe kitindo sa yabare asante kwa sababu utakwenda kutenda yabara hako kuba waza gukora ni katika jina la Yesu Kristo umwizidi ya Yesu Kristo amen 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 mwese mu byubahiro byanyu mwe no mu kigendo sa cyanyu mu kigendo sa byanyu twakire Peter mu midakika nkeya reka twakire Pastor Peter mu midakika nke atwigishe ijambo ry'Imana ya muraba muhaye icyubahiro Imana numba muherera hanga ikigendo sa Imana ibamera umugisha mwinshi ntanga biherezo umugisha ikindi reka dukurikirane ijambo ry'Imana bye ko umugenza ahubwo ndi bukuri Imana reka twagiye kigambo cyarahanga ya reka duhereze Yesu amashimeshi reka tuyeze Yesu ingaro zamani nari mvuze ngo ka Yesu tumuha amashimeshi na nagira ngo reka tuyeze Yesu ingaro zamani ndabashimiye nshimiye umushumba wanjye unyakiriye nabasima kana simu umushumba wanjye wanyakira reka tuvuge ijambo ry'Imana reka tugambe ikigambo cyarahanga shimye Imana yatuzanye mu bukwe hano ni sima rahanga watureye to mbugenye izobere bwa karara ashingira umukobwa we kara ubugenye bwa karara nahingira umuhara ni Imana ibidukoreye kandi rahanga wadutukorera ntabwo ari twebwe tubyikoreye mazama gatumana gato abavuye kure abargahare ni Imana ibasanye sibo biza rahanga nuwa bareta kimuhayire ni imbaraga si Imana zibazanye amana garahanga nuko gabareta Imana ibibakoreye ibyo ngibyo rahanga nuwa bakorere reka rero Yesu tumuhereza amashineza reka Yesu tumutire umungaro za mana mu izina rya Yesu tujye kwiga umutwe ijambo uvuga ngo mumara witorero twaza kwega hamutugo ikigambo guko kugira ngo mugashugwe kanose tugiye kwiga umutwe w'ijambo uvuga ngo umumaro w'abarokore umugashogwe w'abarokore umumaro w'itorero umugashogwe kanasa hari iki itorero rimaze haruho umukanisa haruho umugashogwe kanasa n'abo umugashogwe kanasa ya ndagira ngo uwiteka agufashe ntahanga mbohere kugira ngo ibyo mvuga nawe ushobore kubisubiramo ingana zonaze isha aha mutinyu Mukazi wa mutuma obikure gamba ngwabe kirunga atonje siba asajani ya mushaduru mugisha wa mwemera yamukomere tanda ikigambo cyahanga Yeah.
sire baba naba murachemba simeho emirimo miroje eyi mukozere okulazara mukabaroje reba mwabombetera onkala boto babhemra babhise chitirisa wahereza ninkusima yabare kujukwende okhindwe kanusa okakome womugamba bazimuka bazire bawe wotambara banu newe yabare kumusenasa obutayitandagano I'm gonna be a little bit of a
Aha, nangu lewe ni zindi ngana kuzifita wakabu. Aha,
ndetse ukurikije mu by'umubiri cyangwa ubishize mu by'ibintu ariho batatuzi no mu bintu ariko giye kuba mvukana namwe nago nifuza aho abandi aha iyo ndebye nka kumenya ngamenya nguri mukuru wanje biramara iyo murebye nka kumenya ngura hari nakarara rahari none rahari mu mutima wanje uranyuruka ngenda ndafiteho urubanza nabandi nabifuza hariho abo bagabo cyane hariho bafite ibintu byinshi ariko nago nari nararaho kwisora kugwicyo ngicyo manumva mu mutima wanje kunyuka Imana bimuje bahereza umugisha ubukwe bwancitse kubera yuko nabarwariye munsi nabumenye ariko turabanezerewe umwe bw'abakwe bacu uyu munsi abaje gushyingirwa muri uru rugo abaje kuvukana natwe Singuzi niwe tubwire iminsi yabaye myinshi wari kugaha umanumva byabanje kuba amagambo ariko uyu munsi byavuye mu magambo ubu kandi byagiye mu maraso aya masaha muri murashyingirwa hanga Imana niyibare wibare kudukunda wagiye ngo kwaza hanga ubundi bwo kubaye atari ukwangirana wakabaye wenda gukunda basaba none se uko kutari ukuyenda kwigaragarira inyuma ubundi abagabo cumi bari muri uru rugo batuye kuri uyu musozi ukwiye kuba wabarengaho ukajya gushaka ahandi Imana niyibare wibare kudukunda natwe dukwiye gukunda wibare kuza muri uru rugo mwibare kudukunda amagara yacu yaranezewe mumaze gushyika muri uru rugo nabo mwarushaze kandi mu mpande zose ku kazare gake yagenda ko twari dutangiriyeho ariko mumaze gushyika ahangaha mutashyeho ubukwe mukunda uru rugo tutazizindutse iwanyu muduhereza inkarore ebyiri abandi bigeze no kuvuga amagambo uko abantu imibiri tugira baravuga ngo turaziyitirira nawe mu waziduhaye navuga se ubundi bwo aho twari twajya ntitujyane inka rore ebyiri z'inka ni he ariko mwibare kudukunda ibyo ntabwo nenda kubitindaho cyane wajya mu gutimbuza kweshoboraho umunonga waratumenye n'ubu utaratumenye uraza kutumenya n'ubu utaratumenya kandi nabwo watumenye n'ubu wari utaratumenya watumenya ubu ngubu Imana niyibare ndagomba nshikanisha ndebamo abandi bantu bo gushima kubera yuko abantu ni benshi kandi bose batuziye mu rugo kandi bose baje baduje kututahira ubukwe mwibare guhereza karari sene nyinshi nitugurisha inka zacu zikagumaho Imana imuje bahereza umugisha wibare nawe karara kumukisigishaho wibare jyewe nanze kujyayo cyane kandi ku side yawe amagara yanjye jyewe narakubwiye ngo nakubuze niyo nzamukiye urugo rwawe ntabwo njye n'ubundi ntabwo njya nibaza iyo niyitekerejeho ndakumenya nkamenya ngo karara sate karara kundi iki karara yanga iki ubone karara aho tuvuka ibare Imana imuje guheza umugisha wibare kubaka urugo ibare nawe Jovinense kubyara abakobwa batatu bose bakaba bagiye bakuru harasigaye ubundi butoya ubuse nabwo kandi muragutwara ubu murabureka bwiki abakobwa bawe gutwerwa inka bose bazanye ahangaha inka nyinshi twese tukagabanaho Imana imuje guheza umugisha none kandi ibindi ni ibi mwibare kubaka urugo mukarukomeza Imana niyibare ibindi byose ndakuvuga kubyiyambura no kubikwambura mwene data mbigaruriza ku Mana kubera yuko n'abatabigira nabo baba bafite amaboko nk'ayo tubagira kandi bagira imitima nk'ayo tugira ariko kubw'imbabazi z'Imana zakugaruriyeho urugo rukongera rukagumaho zagariyeho inka mu rugo ahangaha ariho ubwo bwije inka zidahari ariko wongere wibare Imana mwijuru guhereza umugisha kongera kugira inka magara yanjye akishima ukagira ngo nizanye ariko ubundi ntabwo zibizanye ko njya ndeba nsangira nawe Imana mwijuru guhereza umugisha agakobwa kacu ohereza turagushingiye nk'uko dushingiye abandi bose kuko twashingiye bakuru bawe nk'uko dushingiye n'abandi
genda uje kubaka uje nshara tuzagutahire kasi kukuru mana mujuru kwezi muki wibare umwana mukuru yo yangiritse atuma nabandi bose bagira bate bangirika wibare kudushiriraho intango nziza barumuna babo bose bakaba bakurikiye mana mujuru kwezi muki wabona nabwo nimfite umwana ngwahereza ntabwo mfite byinshi byo nibuge kuvugaho no kugenda ukajya kubaka yabyakundaga imana y'umujuru ikakuhereza ukagendana n'imitima yacu ntacyakuyoberaho kubera yuko ntabwo tujya dutinda ntabwo tujya duturamirwa umunsi kurenga apana icyo gukora umuntu abakizi icyo gukora umuntu abagifite ugendane n'icyo gukora ugenda ujye kwicisha bugufi ukunda abantu bose buri busange mu rugo amagara yacu twebwe ni amaryo no kukubaka akamaro k'umuntu kubavuga ngo runaka ni igitangaza cyangwa ni umugabo ni ukuba yubatse kuba waba utubatse nta butangaza bwawe kugaragaraho none imana igenda igufashe umenye imana yo mu ijuru uyisenge umenye so ubukwe na nyoko bukwe umenye baramu bawe n'iyindi miryango yose iyo usanzeyo kandi n'abavandimwe bacu shejya ntabwo namubonye sinzi imenye habaye iki ariko ubwo ntabwo yashoboye kuza none ntabwo tubatembura mwebwe tuziranye nawe turi abavandimwe wakembogo simureba waganira muze nagushimiye nongeye kongera kureba ku yindi side wibare muze kibogo kuza wibare mushuti wanjye kubuhari wibare buri kintu cyacu cyose kugishyiramo imbaraga imana yumuje guheza umugisha wibare abantu bakunda kuma bambaza ejo barakomeza kuba bambaza ngo kubera icyo wampaye inka 12 ntabwo ndabona igisubizo cyabyo ariko nzakibona imana yumuje guheza umugisha bahereza umugisha mwese serikali bibare n'ejo menya twarafatanyije kuva ejo bundi turi mbarara mpaka ejo ku mugoroba reka mpendere hajya sasira mugari koko ringa koko nakushimira nyemereho gake ubona umuvandimwe wacu imana mwiza guheza umuki natungutse mu rugo rwe atariyo uwo ngo uwo mugabo ndamubwira ngo ndaye mu rugo rwe aramwe ati atoriwo itanubanye tadade nzi ndi uwo munoma nzi ndi uwo korombeta ate atatu yamu ato wanyi tuwambuririza ati biyamu mukomo ato mukashishi bakwereze ndota icyo kintu cyangize neza ato wanyi tuwamubuza tukwabara ukuna ati kasitabari yo wanyi none wibare koko wibare guhereza umuntu inka uwo wari utazi wawe uwo wari utazi ahava kandi igihe cyanejeje nyikubwire kugusanga yuri uwacu ariko nkasanga urahari urabizi kugenda ushaka uwanyu ugasanga nawe aburabura ni ukugaruka mu majoro ecyanshyirize yo kunshemeza kukurondora iyo kutarana indondo wowe konga agashanga uruho n'ubumanyi gashanga ekerwa gashanga ibikizireka biyona bikizireka beruho hati na wunga manyango tunasharu na umanya kuza kurondo wanyu ugashanga ataka umanya w'umucucuweko iyo ukagenda nubakubuza na wo rugahinoza he na wo kuza kurunda na bo atakugira atakumanya konga agararo wawe wambere zindi wambere ntibi ukasheshe na yita agararo abo kugira ngo ugarebe inzu zawe ze nuna kiyashyira no wa muhere zindi yabari abantu bakora cyo tanga kwezo umuca no warebe wije kunuya na afuri munonga kandi yenda ngo twarinde niwo manya wo waze ngazuboniwe yabari mkamwana wanjye ubu wabirota kumanya konga kuntekera cyayo kwamva mbese kabyama mbwena bakabashara
nga kumuchi habari mazu tekansi ya mchira wajibu kwente na jireta na nyonka jikisi hante zawe na rete ntibili yomwe ya wili ya msingu zendi jiri ya anje wazaku zire wako kwa zaiti tinzungu nenya mkore nzo zizurumu na kwile zendi jonte kongati mbi na agarichi ya honga I'm going to go to the house. Nakureba kabare kad nakushimi sorry tikaze nasimane nywa bebe kidare cyabarwo mukenjo rabarganya karinza barga gwensha mabarga abarwo mukoberwa barwo ko barwo abarga bukangege yerfu nabasima ranga aberezo mucagwa mane Abasi mabamu tanga beri zomuchi na kushemirwa sewa tanga kweri zomuchi na kushemirwa chuo na sima tanga hapa na kushemirwa mwe tanga na yebari mwe na hende karara na kweri zit Sekuritari Jean kwa njira bantu bakumbuza katagwarwa yogara abantu benda barenye ukagati kugivanya nasima bakakindo abacyaka abakashaba bari abataha ubyenyi ndubunywano wakarara munywano wangege gegegege nango iwe kushasha cyo namagaraganje tugashimira haza ko twunga mwe nuko abantu uhingiranye wonshemera mwe ni yabaye Tabare Manyatsirwa ha umunso umwo mu mutuzagirwa mwitwa ha Uwerenye shana vukanga manyezarwa nayo Itutriya ba ha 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 Abanya vukanga no bagira ngo ubona ba na itutriya ba Umunsi yitwe ya Tanzania ye Numwe bare kwisha kandi umusinga manyereka mwisha Nseje umuntu uboneke tungente keri sente nicyo mwabi mukurataho Numusa kumanyara karara numusa kumanyeke je mukabana muri sente mu Rwanda yo bunyatsi mu manyeke je mwa bashoboke mu manyeke bakunde bakunda emu mukunda Yabare mangwana yabare munyana wanyu abantu bagamba Jovenes yabare Jovenes Karara ni mumanya Na yanga icyatakwenda na yanga atagambira munzu na gambira heke. Yabaro kushora yabaro kutinywana. Kanine nte akarara yija. Nte ya agireta. Yabare ne. Yabare ubunyano wanjye nkunda. Ukabanza kumpete za sho si yakuragire. Ijo kwa kwashikisa umushiki wawe wakibaraho utegaye ku president yange kabwange wanyita ahunta nyoni nturabye na ko tintwiro kuba banyanka batakumanya bya na ko dia no karo umushara ya Rwanda konka yagishangisa yingitungire yente ngabo yabare nasiye kan seria nasima rwako jo nabo batabantu ba wabuza arabo bona Ababu niwa bazarize dini niwa batayiri haba. Okatambira manye. Ito tigire nko je nkuru, nkuru ntikinywa marwa, konka tukabireka. Hatu tuyineze nkuru zotere meyi. Ntoshera shere kate nota jungwa hamaro taganywera. Na yeshere kaza ganywe noko. Ntukuti inaje yabo ro kutkoraje. Nago nota kakwitegereze no rukab. Konka yarga kumanya nakwitegereze. Yabare nyona aksi. Mwenu mwebari
nakusiye mu kayikuru wanje abare dududu yoma garaga nje tikakubasa tikakubasa kunda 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 wa munyano wateke ukatunywana manya katunywana kat banyano wa manya bariya beje twe no kutandikira buri gi tikirisa amasiyo eh amasiyo tikashongora tikira rumbara izoba wagamba beje manya bariya bakutanga tangire ninde baho munana ninde baho rubondo ninde baho mu rukwinga ninde baho bakuru ba bona bari aba batunwire bona yabaro kutugendekeraje yego ndaka arho ritemba basejashe arho rizenge munyano wanje ah nakengerashe nakushemera wagaranga be bantu manya bona ba matama bari aha ba mafara nko tabetaho mu ngoma ya buryo kontrisa manyito tkati yabari 70 hakara batungete nabari ito tkaba turi yabari aho mushaje abagambo munyato kabushangaye nyonga di sapaka ekumi virikina na mwenda nubona atembura paka kaha rumu gema nsasiri echo chika mbwa na bindu kujenda na baba kajira nguwazo nwaji na asimezo mbabazi tiki aburi umu mgeni miyomu saizu ne mbabazi arhanga ni isu mero muntu azonu na asimarhanga habukutanaka jih karara ndumkuruwe Hazan dumunyuanu, mazmagona dumunyuanu, ubo ibure gam, munyuanu wumu ntomu kundo wile won, ebirobion, harho ebirobion ebirunji, wibre nebitans, harho baba banyuanu baba anto hawo wile burunji, harho munto kundo munta hawo ente nyinji zobsi, harho ba mkunda har motoka ya guzi, ngeji ya guzi rizu, harho mkundo rumbu jenyi, umma jenyi gemkura tanengaga, gebiti insaha bwo kureta abantu benshangane batarbamu akajyata nanje kanze kunywana nanga habo ibinyose rininde bapo abana nyunga nywana karara kare kanywanisha kandi ubunga nywana karara nkanywana naisha nashemerwa arahimze ah nakushemerwa umze yoita nasi marhanga habwawo cyenda nebiri ntandikira kushabara ndigira wito bukanga nateranda na wahar kamtabaza masion gatiora yamenye kurwobo nanywana nawe nasi marhanga habo butagaruka nyima ninyeta isebe nakoze ndahanga kaguma nanyibere ngabo yokorage tinyi ndahanga kaguma nanyibere ngabo ejo kumta nabantu kumba kora tashanga ngiriyori naba tandikira nashabara umunsi umwe ubwire bwashika twayamuka buriki nagenda nyebembe yabozo natasya nabo buriki Nati amkomu na furrentes abu shaba mweba kaba taka kuzi na furrentes hawa uburi isoro rayazi nkwa atana ifur dhanga ya nyebe mbele na ishtebuli jita kutayi mbaba zanzeba karara ya argaru anda akargumwa riumwana akataka manyiwe ya nshangaru anda ya nyina mchirumur banyo anda ishaka mpura na mwere zente chiroko yezi jisa nata andikana kararubu yu agumajimu najumuhereza taine nte nyingi najumuhereza tarukunkeza mikono ngo niyo nabire ni ngura najumuhereza tarukunkeza ande manyaruho byabantu bagure kunkaruho nabatandika kunka nyowe ntandika kunka hataine cyabire hebindi kubiza ko baho binshanga nashemerwa rwakibi nabashemerwa munonga nashemerwa banywanu bayito bakuru nabare batinkuza kubagamba kunkuza kubagamba ni ndura neza nkerirwe munsasere haruho byankerereza Kunka na chwe kansa neiza matam neiza na bareba hurizo nasi marhanga habwa we karar na tand kobo na karar na tand kobo na bo zwa bo iskarara nengi karara ni mkuta hirubje nyerizo na tand keka na tand kanau nasi marhanga habwa we mnuma na kusimira humu dhanga mnonga abu kunda bana ba wena baba jenzuwa wabatachiba abatachiba munsi na kusimira butewa nashemerwa habu kora cyo kugumizamu nokora no manyaka kora na bagenzi be ubwire bwarga ho baba kwa tensi yaba bise eke cyabo yireho cyo reba ya yanga ya abandi bahendera yagumizamu yatamba n'abatabani kushka abatabani kuba ku presidenta gumikika ba ku presidenta zena bagumikika cyo kwerezeye nasi marhang nasi memer moyawe yokora mutkarara bonenge karara kamuri cyo kambe ni unasi Nasimar hanga bukwere zabana ba wabu nente. Nasimar hanga bukutara gente tuena. Abana baba jenzi bawe.
yabare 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 mzee yabare munonga yabare utarre yabare utakwatwa myaka ngo tukizindikira abantu yabare kuhereza indika gumayo yabare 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 guma nokorarahanga namboni nyokumba ni kumba ni nyereba naba ntakwetungu umutama kugira ngo nyinkushe abuko banyo tintandikira habintu byinje apana ngora konga nje kuba kuyibugoba kuyijangoba kuba kuyopfwerwa na bumfweru konga ngoze iki gihe rero nge no gushima no kubashima iki gihe kigeze amagambo abantu bose babayavuze nta muntu ugifite ijambo ryo wavuga abantu bose babavuze ukumva ari gusubiramo ariko rero ndabashima mwese ko mwatashye ubukwe muri beza ndashima imana uyu munsi aba ari umunsi wo kwishima haba indi minsi tujya duhura nayo tukicara gutya ariko tutishimye n'umuntu agahaguruka agashima imana ariko wumva utazi iyo bifu ariko ubu hari umunsi imana yaduhaye wo kwishima